ndabasuhuza cyane hirya no hino haba mu mahanga haba n'abari hano mu gihugu mbashije kubasuhuza kandi ntangiye mbifuriza umwaka mushya muhire. Rero ndabakunda cyane ni siporo yanyu isanzwe mbagarutse mbaye ibiganiro bimeze neza by'inyigisho bishobora kuba byafasha umuntu wese ushobora kuba afite ikibazo, bishobora kuba byafasha buri muntu akabwira inshuti azi ko izi yuko nyina uwo muntu akaba yaburira inshuti yiwe kubera bitewe ikibazo afite runaka ntazi, ariko njyewe ndi hano kugira ngo mbafashe, ndi hano ku bwanyu kandi ntimukagire ikibazo na kimwe njyewe mpari. Mujye mumbaza, mufite nomero zanjye n'abatazifite murabizi ko nzibayo ndaje gutanga ikiganiro. Rero ni ibintu numva ngiye biroroshye kuba waba ufite ikibazo ukaba wambaza, ntabwo ngiye ndinjazwa, ntabwo nzajya kuri social media ngo mvuge ngo runaka yari afite ikibazo n'iki ngiki rero ngo namufashije ngo bimeze bitya, ntabwo ari uko nteye, ntabwo ari uko ndeye, ndi umwana warezwe, ndi umwana ufite umuco. Rero nkaba ngiye gutangira mbaye ikiganiro ariko bimeze neza cyane, bimeze neza, nizere yuko nawe aho uri hose umeze neza utuje utekanye. Rero ngiye kubabwira ku bagabo, ntangiriye ku bagabo none hari abagabo bavuga ngo ntibajya bashyuka, ugasanga nimba tuye ahantu muri karitsiye yabaye inkuru ya mugabo ngo ushaka kuriya ngo turamuzi, warabaye iciro ry'imigani, kandi ikibazo ufite yarababwiye ngo bino bintu ngewe ibi bintu mbabwira mbifitemo experience. Bino bintu nabyize mu Buhinde, rero ndi hano ku bwanyu mwebwe mufite ikibazo, nta nubwo ari ikibazo ndumva atari n'ikibazo, kubera yuko kiriya noneho kari akabazo kavuga akabazo, sibyo? Kubera ko wowe ntabwo uzi uburyo ki byakemuka, nta n'umuntu uzi ubivura, ariko ngewe mpari ku bwawe. Rero navuye kwiga ngarutse mu gihugu cyanjye, numva ngewe najya mbabwira, hanyuma umuntu ufite ikibazo nk'icyo ngicyo cyangwa se ukamuziranye ukabona wamurabura ukamubwira ati njye nabonye umuntu wavura icyo kibazo cyawe, ndahari ku bwawe wa mugabo udashyukwa. Ni ibintu ngewe nize ndagira ngo nkwereke, wowe nimba udashyukwa ukaba ubizi ukabuze kutarabikora habe na gato, byaranze warashyukwa. naho umuntu yagukora inshuro kajana ari umugore mwiza, umukobwa mwiza, byaranze. Ariko rero ndabizi yuko ubona umukobwa ukumva umushatse nyine ukamushaka ku mubiri wawe, ariko ntushyukwe. Rero njyewe ndagira ngo nkubwire ngo hari ahantu hamwe gusa hamwe njyewe nkukora, ntabwo ari ibintu by'amabeshyo, ntabwo ari bya bindi bavuga ngo njyewe ngo ndi umuvuzi, ntabwo ndi umuvuzi, ariko njyewe ni ibintu nzi nize. Rero hari ahantu hamwe nkukora gusa, hari akantu gatoya kaba kagomba gucika ku mubiri wawe. Njyewe rero uzanshakira umugabo we mufashe, ndumva bimbangamiye muri njyewe ko umeze gutyo, kandi nzi neza ikintu kiba gituma bimeze gutyo kandi nkizi. Rero umuntu rero waba umuzi cyangwa wowe ari nawe uri kundeba, nta kabuza wampamagara, nomero zanjye zishyira hano, tukavugana nkakubwira umuti, nkaza tugahura, nkaza nkakureba, nkagufasha. Rero umugore nawe udashyukwa ikintu namubwira, kuko ndabazi babaho, kuko ntanabyiga njye nzi ko ari abagabo bonyine, ntabwo nzi ko n'abagore babaho. Ukabona umugore asagiye ahantu muri karitsiye, nta santima z'umugabo. Hari umugore navuye, nubwo baranshimira, nubwo
sinzi gusa ngiye sinafata umuntu ngo nze mutereke kuri social media ngo nje gutanga ubuhamya ngo runaka iki oya. Rero uwo mugore yabayeho igihe kinini, abahigiye kinini ashyukwa n'uwo umugabo yamukoraho akibuka agatibika. Nano nje nkiva kwiga ore abonana nano ndamubwira se ikihe kibazo we nta nubwo yumvaga ashaka no kubivugaho. Ndamujyana nagufasha mana ari umugore ufite ibintu, umugore w'umukire, ibintu byose akabyitangira nyine agahinda kari karamubase kubera icyo kintu. Icyo kibazo kirakomeye cyane, ntimukabifate ngo mubigire ibintu byoroshye, ni ibintu biremerera umutima umuntu ukaba wakenda no guturika. Uwo mugore naramufashije, ubu amaze kugira abana 2. Yari afite imyaka 40. Ubu amaze kugira abana 2, afite n'umugabo nabayeho yishimye. Imana nanjye nkiva hanze yampaye kwa ko navuye kwiga amafaranga nari nagiye gukorera mu nzane reka yampaye byinshi nshobora kuba naratangira mu buzima bwanjye. N'ubu ngubu ndishimye ntago namwatse amafaranga yo kumuvura, ariko naramubwiye ati wowe kumwe ngiye nkakuvura. Arambwira ati nta kibazo n'ukuri kw'Imana. Nuko byagenze rero twikomereze, nagira ngo mbabwire ko nako kantu nkashoboye. Rero umuntu uzi ibyo bibazo nabifite wana wanshaka nta mutima mubi aba nagufasha nkawe umugabo kamuzi ikibazo kimwe ni gute utazi kurunga, ni gute waje wampamagaye ukandeba cyangwa ngiye nkaza ukambwira ahantu usanga nkakureba nkakwigisha amaposteri nkakwigisha uburyo urongora mu mugore ibintu byose ku buryo uzagera ukamubwira ati shira wenda n'abagore ukuntu baba barubatse ari batoya wenda sinamenya cyangwa bakagira ni wabo batabigisha, ariko mujye mwigisha abana banyu abagore mwe mujye mwigisha abana banyu bakure bazi ibintu byose. Mwigishe guca imyeyo abana banyu, mubigishe guca imyeyo nawe kandi nawe wasanga utarayiciye. Reka nkubwire buriya imyeyo igira sound nziza itera n'ubushake umugabo yo muri gukora imibonano. Wasanga utarayiciye, nimba nawe utarayiciye kuko biragorana kuba warashatse ukajya uryamana n'umugabo wawe utaraca imyeyo, biragorana noneho icyo gihe kuba wayica uri umugore biragorana. Gusa ariko njyewe nagufasha ukaba wagira imyeyo umugabo wawe nawe bikamutunga akase wamenye ubwenge ryari. Natabikubwira uzanyitibwa njyewe, natakubwira ngo wamenye ubwenge ryari, kuko nyine mujye muganiriza abana banyu. Abundi rero wa mugabo we nawe rwose nibyo ubo gusuze kurunga ije uzampamagare ngiye gusanga ahantu nkwereke posteri zose ewana ubikora umugore wawe tumurwa wese ni wa mugabo wanjye umurenge. Rero nibyo mpora mbabwira n'icyo kintu cyo kwigisha abana mw'abagore mwe mugifate, mujye mwigisha abana banyu mubabwira ibintu bimeze gutya. Hari umugore wicaje umwana we araje amubwira umwana we ngo ntihazagire umuntu kujya hejuru. Ibyo gusa atuzi umwana we aravuga ati ngo ntihazagire umuhungu nyine ngo kujya hejuru. Umwana aravuga ati mama ntabwo nzabikora. Umwana yaramwubashye aragenda agiye kubikora n'umuhungu aramubwira ati nyuma yambujije ko nta muhungu uzajya hejuru, reka ngiye nkujye hejuru. Ubwana rero barabikoze, ubwo babikoze 1 2 3 umuhungu bamutera inda aragaruka. Noneho akageza aho ngaho umwana arasanga nyine yaratwise, nyina arabimenye. Yavuga ati ntabwo nakubwiye ngo ntihazagire umuntu kuryama ibyo bintu ibi nganiye n'ibiki. Nyine nibyo ndumva ariko bavuga mujye mwigisha abana banyu. Nise mama ntabwo wambwiye ngo ntihazagire umuntu njya hejuru, njye namugiye hejuru. Ibaze icyo kintu mujye muberurira nimba ugiye kwigisha umwana, ufashe umwanzuro wo kwigisha umwana mwigishe nyine ubirimo neza, umubwira gutya. Reba ikintu nakunze iyo ugeze mu wa 5 primaire mu mwaka w'amashuri barakwigisha bakakwigisha ibintu byose
ariko rero ntibaze nk'iryo somo bararigishije umwana wa Yasi mani mujye mwigisha abana banyu ngayibaze nawe ibyo bintu byamubayeho ubwo rero nawe wasanga ujye wicaza umwana bakamubwira sagira umuntu kujya hejuru ntabwo ariko bigenda rero murakoze niyo nama nashaka kubagezaho ubwo butumwa nashaka gutanga murakoze cyane rero natangiye mbifuriza umwaka mushya muhire muzahirwe ibintu byose muzakora nyine bizabahira kandi ndifuza yuko ntazabura inshuti zanjye tuzakomezanya mwese Imana izakomeze turinde murakoze cyane nomero yanjye rero reka nyitange ni 0796 10 444 reka nyisubiremo 0796 10 444 murakoze cyane tuzasubira ubutaha